Ikaze dusangire ubuzima. Mu myizerere yacu tuzi ko nta kinanira Imana. Iyo umuntu ahuye n'ingorane, akagira ibintu bimurusha imbaraga, cyangwa se ibyo yateganyaga ntibigende uko abyifuza, akagerageza bikanga, akenshi mu bitekerezo hazamo ko ari ah'Imana. Ku bantu bizera, bashyiramo imbaraga mu gusenga, ndetse abantu bamwe bakakubwira ngo senga cyane, ku buryo ugeraho ukayoberwa ingano y'amasengesho uri busenge. Icyo nasobanukiwe ni uko buri gihe atari ko ibyo dushaka ko bihinduka Imana ibihindura. Hari igihe ibyihorera, ariko ikagushoboza kubinyuramo cyangwa se kubibamo, ariko ntibiguhungabanye cyane nk'uko wabitekerezaga. Ubwo buntu bwo kubinyuramo bisaba kuba witeguye kubwakira, kuko icyo umuntu wese yaguha utiteguye kucyakira ntabwo ubasha kubona agaciro kacyo. Muri ubwo buntu, cyangwa se icyo twakwita grace, bwo kunyura mu bikomeye, uvanamo inyungu zitandukanye. Zimwe mu zo natekereje harimo gushira ubwoba bw'ibyari biguhangayikishije. Wiga uburyo bushya bwo kubaho udafite ibyo ushaka. Mu ntege nke zawe ubonamo imbaraga zindi nyinshi utari uzi ko ufite. Ubasha kubona ubundi buryo bwiza bwo kugera ku byo wifuza, kandi ubasha kumenya indi miryango yaba ifunguye aho gukomeza gukomanga ku muryango umwe ufunze. Kuko ingorane ari rusange mu bantu, uvanamo ubuhamya ushobora gukomeresha abandi. Iyo utabashije kubona ko ibyo uri kunyuramo, nubwo byaba bisharira, ari amahirwe yo kugufasha kumenya imbaraga zikurimo ndetse n'ubushobozi wibitsemo, uriheba maze ukadindira ahantu hamwe. Muzarebe, akenshi twigira ku bantu batandukanye bashobora kuba bafite ubumuga bwaba bugaragara cyangwa butagaragara. Tujya dutangazwa n'ukuntu imibiri yabo ibasha gukoresha izindi mbaraga, ugasanga niba umuntu atabasha kubona, abasha kumva mu buryo budasanzwe. Ubumuga nubwo butavuyeho, ariko izindi ngingo zabashije gushaka uko ziziba icyuho. Nakubwira ngo mu byo wifuza ko bihinduka hakaba hashize igihe nta gihinduka, hindura uburyo bwo kubibona maze ushake amahirwe yawe yaba yihishemo. Uwo musozi uramutse utabaye ikibaya, ubasha kubona uburyo bwo kuwuterera ntibikubuze kugera aho wajyaga. Murakoze cyane, dukomeze tugire ubuzima bwuje umunezero.